rwigizankana. Rwigizankana muzahano yitwa mu Rwankanakana n'urw'inkurwo ni ruhe ruba hehe? ruba uhereye ku ijosi ukamanuka ukagera ku nkoro yayo. hanyuma mwinjagi ni he? Ijari? nta njari. Injagi ni igitoki. Ijari ni ahantu. Ijari ni mu ivi no mu nkokora. Mwivi no mu munaniro. Ikigembe ni no mu munaniro. Ikigembe mwijari ni munoze ni mu nkokora. Umukobwa upandike ngo arashaka dupange ibyunguka nk'ibyunguka bavuga ni ikigembe ntacyo nzi pe. Nanjye ntacyo nzi. No umuhini w'icumu cya kiboro cy'icumu. Ni ikigembe. Umubunda. Oya umuhunda ni hari hasongwe. Iki umuhini exactly nyine umuhini cyose gifu. Uruhereko ni iki? Yego uruhereko rufata abazungu aho katsindwa we. Urugubu umuntu dushyiraho nimero itari yo twamutegura imbere. Niko ngo umuhunda ni hari ahasongoye. Umuhunda w'icumu. Oya genda bwawo. Buretse gato. None se reba zira boro bajya bajugunya muri Olympique aho umuntu kamanza kikaraga kajugunya ibyo ajugunya. Babyita ngo iki? Ibyo kwikaraga. Nyine nawe udajya kigira umuhunda rega nacyo kirasongoye imbere. Iyo mpamvu kigwa kishinze. Ubundi umuhunda wakabaye nk'umuhini. Kare kwirwanaho sida. Uruyundo ari uruki? Uruyundo? Uruyundo byanze bikunze bifite aho bihuriye n'uruyumbu. Rwose Melody numvise uzi ibintu by'inka, reka nkubaze akantu kitwa impakamano. Impakamano ni inka umuntu aguha agiye kuzaguhakishwa urumva akaguhakiriza. Ikinono urakizi? Uzi utuntu tuba hejuru yacyo tubiri turereta. Ndatubona inyuma. Dutuma inka ifata feri. Turiya nitwo twitwa impakamano. Kabano yabegwe impakamano. Nyine impakamano ni feri z'inka. Umuntu yanditse hano ngo igihombogoro. Yego gihombogoro. Ayo warabihiye. Aragihimbye umusaza nta kintu ashaka. Tubana n'abahanzi. Igihombogoro ariko iri jambo ndikumva nararyumvisheho before. Ko ari boro bulldog arimye ngo cyangwa muri mondogoro. Kamaro kanako kabano. Ntabwo ndi kamaro. Sorry nari ururimi rwari rugobwe. Uruyundo mwana. Inkaka ni diki y'inka. Ndababujije. Hari umuntu wanditse ngo inkaranobe. Inkaranobe. Ase nk'ubwo inkaka. Ahubwo insharankima ni. Insharankima. Ni ikintu bashara nyine bagashara inka inkima bakayikomeretsa. Umuntu uzi insharankima azi n'ubuhandanzovu. Uduhandanzovu twanda. Ubuhandanzovu se bisanzwe se bajyaga babutuvurisha ntuzi. Kugisha ni iki? Kugisha nugo. Oya. Kugisha nugo kujya gusaba. Reka ngaho bivuga riri. Kugisha nuki ugiye kuvuga ngo ni mugisha urugo. Oya. Kugisha no kwimura inka uzikura ahantu kandi kugira ngo zibone ubwatsi n'amazi. Urabona nk'ubu abantu batangiye kubaka ibidamu. Kugisha no gukura inka wenda nk'iwanyu ukazijyana ku idamu ubugishishije. Oya ibidamu reko biba birisa n'ubundi mu mafamu. Ibidamu noneho sinjewe nta kubeshe sindanakibona ariko mba nkizi urumva. Noneho kabano niba uri umudaje ugiye kumbwira amoko 5 y'ibitoki. Reka nyakubwira. Injagi imwe, gisubi, kamara amasenge, indika, oya buretse n'igihe babajije inka zikamwa. Ko nta ndayivuze mushako nta ndayivuze. Nta ndaya nta mukristo wajya kuvuga indaya ku karubanda. Ariko urabizi ko zivuze iyo jambo kuri subiyemo suri kubivuga. Ibyayibaho hakabaho kayinja urumva? Kayinja. Hakabaho cya kindi bengamo ibitoki cyitwa gute?
na poyo umudage uvuze poyo n'uwo mu mujyi bengamo ibitoki. icyo bengamo oya bengamo umutobe indaya barazenga gusa ntabwo cyitwa ziribwa ikakama n'imineke. cyangwa imbihire. Ako burya hari cya kindi kiba gifite kiba kimeze nk'igifite nk'urume urume ndakibagiwe sha ndakizi mene ndagisukari ndayizi. uri kuvuga ntuzi uri kuvuga wowe ibintu bengamo rero umutobe Romisheri ririyoza ahubwo wowe ikintu gifata igitoki kugira ngo igitoki kiremereye kitazagwa umuhago uwo no genda gahoro wowe ririyoza n'ubizi umuhago niwo banacyita gifite amahembe abiri gutya Amahembe. byacyo umuhembezo sha Ego umuhembezo wo gufata igitoki we. umuhembezo n'uruhabuzo byose uruhazo rwo gukoresha amashari. Uyu munyarwanda ni uwo muri Kenya. ariko umuhembezo ufata igitoki yego Umuhembezo. Nzabi rero ntashona burazi izina rimwe akagira ngo iryo rindi zina. None se ahubwo wari uzi ko mu kinyarwanda umuhembezo utabaho. hanyuma se ikintu bakoresha okay mubanze mubwire kombera icyo ari cyo. kombera ni ukufira, ni ukurandura ubwatsi butoya mu murima cyangwa mu rutoki. Ndakubujije Gukora iki? kombera Oya kombera ni ukugira insina. oya Ni ugutunganya. nawe nibyo uvuga. oya ntabwo wari ugusharira. oya ni Bruce Melody mbwira. kombera ni ni ugufata insina bakagenda bazikuraho nuze gusharira wowe urimo uravuga kubagara we kabano. Ibyo Kabano ari kuvuga nibyo. riri w'imbura. Biterwa n'aho umuntu yavukiye ni oya ngiye kombera nzi ko ari ibyo ngibyo. kombera ni ukurandura ubwatsi. dore umunsi kaba hano handitse ngo gushwangurura Gushwangurura nabyo nibyo. kombera reka ubwire rero sabe ntabwo gushwangurura kikakurenga nubwo ari igitutsi. Wowe se wishwanguruye gake. kombera ubundi ni ukufira. gushwangurura mari Gushwangurura birasona nko gushwandarika birasona nk'ibintu nyine. gushwangurura nibyo natwe turabikoresha iwacu. Gushwangurura insina. Gushwanyaguza gushwe. ariko kombera ni ukugira ni ugusharura insina nyine bakagenda bakuraho ibintu. dore impamvu ngenda gukoresha amagambo arimo igihekane swa. ntabwo ushobora kumbonera amagambo 5 arimo igihekane swa kandi ari pozitifu ushobora kuvugira mu ruhame. arahari Agabaho. Yego reka nyakubwire. ndasiga nk'ubugiye rimwe nawe ushaka irindi iswaganga. Iswagara. oya ni ishwagara ntabwo ari iswagara. Tantine. skwa Skwa. guswayika. Umuswa. oya naswaye Umuswa. oya bavuze amagambo ari positive. sasa hano inka zidasingana iswa Umva ikindi swingi. sawa nyine ngo swingiye guswata Guskwata yego sha. ariko guskwata ntabwo ari ikinyarwanda. uruswende erega uyu mwana ni uruswende sha bababwiye amagambo ari positive. nese uruswende ninuze ntabwo uri positive kandi ari umwana muto. nako ni ikinyarwanda. abo mwana uba ufite umwana twavuga ngo terura urwo ruswende rwawe. urwo ruswende rwawe namwica nta nubwo njyewe urusenda ari ikinyarwanda. ngo tubwire umwana wanjye ngo ni uruswende sha positive. ni ukuvuga ngo okay ikinyarwanda ayo magambo njyewe ndi guhimba indirimbo nkumva hari ahantu bishobora guhurira na swi.
mpita ninywera swingi nkabireka. ariko hari indirimbo birimo ngaho Urumva sabi wowe ijambo rya mbere utanze ni swingi. swingi nimuvuga amagambo arimo igihekane shwa. Umwishywa. Urarushywa n'ubusa kurushywa. Yego. Nyamwishywa. Urahashwe. Oya. Umwishywa kabishywe hari n'irindi jambo numvise bari kuvuga ngo ni ikinyarwanda yakizwe neza kirandaranda ishwa arakubagana. okay mumbwira amagambo arimo igihekane ndwa ntarindwa. nanjye kuvuga ndwa ndibeshya. Madwinga kudwinga. yandwinde oya ntabwo ririmo ndwa igihekane ndwa amagambo arimo igihekane ndwa. Hari indirimbo ya Alpha Rwirangira yitwa Dwadwa. Uyu mukobwa ni Dwadwa. Amutera uri kunera Dwadwa. Ego mana hari umuntu uvuze ijambo ngo amadwedwe harya ni uyu muntu ararenze. Uwo niwe. Iryo jambo mpise ryibuka kera tukiga ngo amadwedwe. Ahubwo bigihekane cya danje. Ndikwa. Kurembywa. kurembywa kurembywa yambi